Ma cosa è curiosa, ma dice, ma pure è curiosa, cioè, di sempre qualità. Ma una cosa è curiosa, no? Di Dio nato in te tu sanga, muri di Rushanwa di tu sa, shura kubikora. Ariko icyo tubemereye ni uko irushanwa izakurikira tuzabikoraho. Mu kubitekerezaho naho icyo twaje tuvuga twavuze ati mu mwanya bidashobotse uyu mwaka reka tubahe na posibilite yo kugira bazagira irushanwa ryo kwiruka nabyita twayita mini marato twayita mini marato iyo ntitwayigize umwaka ushize nagasha tuzanye ko guha abategarugori nabo kuza muri competition bagashobora kugira iyo mini marathon ariko nk'uko tubabwiye umwaka uzakurikira tuzabishyiramo imbaraga nyinshi na gym tonic yes ego na swimming barimo murakoze na swimming barimo umva bazaba na gym tonic habe niyo mini marathon ariko umwaka uza tuzabireba uko bakorana na za basket yambaje nikerekeye budget urebye budget navuga ko tabanga rinini ririmo icyo twakoze ni uko igikuru ni uko amabanki ariyo akontributinga kuri iyi budget amafaranga ntihava ava kuri buri banki iri muri iyi rushanwa banki itari muri iyi rushanwa murabyumva ko idakontributinga muri iyi budget so navuga ko budget iri hejuru gato ya miliyoni mirongo itatu ikindi mwambajije cyerekeye inshuro ya kane tugira iyi tournament nibyo icyo tuba tugamije cya mbere ni ugufasha abakora mu mabanki kugira ngo bivuze mbere kenshi usanga batwarwa n'akazi barangiza batinze ugasanga rimwe na rimwe na wikendi baza gukora ugasanga baribagiye ntibagize kunonora imitsi cyangwa kugira siporo so icya mbere ni guteza imbere umuco wa siporo icya kabiri nicyo nakwita guhuza kugira friendship kumenyana hanze y'akazi usanga dukorana ariko tutaziranye icyo tuziranye n'amadosi ya dosi bayifite tuyima ariko ugasanga muhuriye hanze muramenyana mukamenya aho muhuriye mukamenya ibyo mukunda hamwe n'imiryango ikamenyana so nibaza yuko igikorwa ari cyiza kandi biri no muri gahunda ya leta yo kugira siporo ubu natwe ntitwasigaye inyuma murakoze